Dore indi nkuru itangaje kuri Rihanna abantu benshi batigeze bamenya neza. Mu bwana bwe Rihanna ntiyakuriye mu buzima bworoshye. Si yari afite ibibazo byo kunywa ibiyobyabwenge n'inzoga, kandi ibyo byatumaga mu rugo hahora amakimbirane menshi. Rihanna ubwe yavuze ko yigeze kugira uburwayi bwo kuribwa umutwe bukabije, ku buryo abaganga babanje gukeka ko ashobora kuba afite ikibazo gikomeye mu bwonko. Icyo gihe yari akiri umwana muto, kandi inshuro nyinshi yajyaga ku ishuri yumvaga ababaye cyane. Ariko ibintu byatangiye guhinduka ubwo yatangiraga kuririmba. We yavuze ko umuziki wamubereye uburyo bwo kwikura mu bibazo no kubona icyizere cyo kuzagera kure. Ikindi gitangaje ni uko nyuma yo kuba icyamamare ku isi, Rihanna yagarutse gufasha igihugu cye cya Barbados. Muri 2018 yagizwe ambasaderi wa Barbados ushinzwe guteza imbere uburezi, ubukerarugendo ndetse n'ishoramari mu gihugu cye. Uko kuva mu buzima bugoye bwo mu bwana akagera ku rwego rwo guhagararira igihugu cyawe ku rwego mpuzamahanga, ni kimwe mu bintu bituma abantu benshi bamufata nk'umuntu udasanzwe.